Moto iri kugurishwa amafaranga make cyane. Iyi moto rwose iri kugurishwa make make cyane, ntabwo ari moto iri kuri mafaranga menshi cyane, reka reka. Ni moto iri kugura amafaranga 700,000. 700,000 ntabwo ari amafaranga menshi wa muntu rwose. 700,000 ni amafaranga make cyane, ni amafaranga make make rwose, ni amafaranga ntabwo ko atari menshi kuri ino moto. Ukuntu uri kuyibona, ni moto ikomeye, ifite moteri iracyari yose na televiziyo, urabona ko ni nziza cyane, irakomeye rwose, nta kibazo wayinengaho habe na gitoya. Ngira ngo iyi moto rero ku mafaranga 700,000 rwose ni amafaranga make cyane, kuko ni amafaranga atari menshi kure ugendanye n'iyi moto, kuko iyi ni moto ugura ukavuga ati: "Ndaguze igikoresho nubwo nafunikuje, ariko ni moto ikomeye iracyari yose." Rero iyi moto ubaye uyishaka, cyangwa ukaba ufite umuvandimwe wawe uyishaka, cyangwa undi muntu wigeze wumva avuga ko ayishaka, cyangwa ukaba ushaka kukagura ngo ujye ugatemberaho, si no kuyitemberaho gusa, iyi moto niyo wayigura ukaba wanamotari ugakora n'akazi, kuko iyi moto ubona ko irakomeye, nta kibazo na kimwe ifite. Ubaye ushaka ino moto rero, waduhamagara kuri ino nomero uri kubona, cyangwa ukaba watwandikira, tukabasha kuba twakuganiriza, tukakubwira ati: "Se iyi moto urayishaka koko bya nyabyo, cyangwa ntabwo ari ibintu byo kudukinisha?" Ngira ngo nihanize abantu bampamagara cyangwa badafite gahunda, mumpamagare mufite gahunda rwose. Umuntu udafite gahunda ntakaze azampamagara anesha umutwe, hoya. Niba wumva ko ufite gahunda yo kugura, cyangwa uzabona amafaranga, nabwo nta kibazo. Ariko kugura uri kuvuga ngo ese ngo hari moto kandi wabonye ko moto ihari, oya. Moto turazifite mwa bantu mwe, dufite moto nyinshi cyane. Rero guhera ku mafaranga kandi 400,000, 500,000 tubasha kuba twaguha moto. Mwe mubanguke mutugane tubafashe tubihere moto mwa bantu mwe rwose, mutazaheranwa n'agahinda ngo ujye uvuga ngo nzabona moto gute. Reka twe twaje turi igisubizo cya buri munyarwanda wese ushaka moto. Turabakunda cyane, muduhamagare cyangwa mutwandikire. Ushaka ino moto rwose aze tubashe kuba twamuha moto. Turabakunda cyane, ciao ciao. Kanda subscribe, muvandimwe.